Ndagusuhuje cyane aho uherereye hirya no hino mu bice bitandukanye, kandi nkwishimira cyane wafashe umwanya ukumva ibiganiro byacu bya Passion News. Iyi ni inkuru y'urukundo, ni ibiganiro bijyanye n'inkuru y'urukundo. Nshimira cyane abantu barebye iyi nkuru y'urukundo y'ubushize, ikiganiro cyacu twashyizeho bwa mbere kijyanye n'inkuru y'urukundo. Mwarakoze cyane, kandi ndabasaba ubufasha n'ubundi gukomeza kudushyigikira. Turahari no mu nkuru z'urukundo zitandukanye. Hano rero tugiye kumva inkuru y'urukundo nziza cyane, ndakurarikira kwitega amatwi kuko ni nziza cyane. A heart's beat to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as a can. Umunsi umwe nari ndi mu kazi, nari ndimo nimenyereza umwuga wo gufotora. Uwo munsi rero harabaye ubukwe, nagiye mu kazi ariko ndi nk'umwasisitansi w'umufotogarafe. Mu bukwe rero bageze mu gihe cya resebusiyo, nanyuze ku badamu babiri barimo baganira, umwe arahamagarika ati nkubaze. Nanjye nti nta kibazo. Ati unyihanganire ku byo ngiye kukubaza, ntabwo ari ukugusuzugura. Ni oya, nta kibazo pe, wambaza nta kibazo. Arongera ati none se ushobora kumbonera umwana w'umukobwa wamfasha akazi ko mu rugo? Ntago bigoye, ni njye n'umuhungu wanjye kandi rwose ntago dukunda kuba turi mu rugo. Naramubajije nti yaba ataha cyangwa yaba akora ab'iwabo. Ati waboneka wese nta kibazo, kuko ndamukeneye, gusa abaye ashobora kuhaba byaba byiza kurusha. Mu by'ukuri ntawe nari nzi pe, kandi abo bantu n'ahantu dushobora guhurira ngo mbimenye niba namenyana nabo cyangwa sinamubona. Naramusubije nti ntawe nzi, ariko mubonye nakubwira. Ubwo ampa nambaye. Byarangiye uko, ariko bukeye sinzi ukuntu nibutse ko hari umumama wambajije umukozi. Ndibaza ntariko buriya ubundi buriya yahemba ngaho umukozi, kandi nabonye ari umukire. Nahise muhamagara ndamubaza nti se umukozi mushaka wamuhemba ngahe? Ati byaterwa n'ayansaba, ariko ubusanzwe abakozi banjye bahemba ijana. Ni okay. Hari umwana ngiye kubaza niba yaza agakorera amafaranga, nta kibazo, ndaza kukubwira. Nahise ntekereza ntari ku wundi ko aribwo ndangije kwiga nkaba nta kazi mfite, kandi muri fotografi nta biraka byinshi ndabona kuko ntaramenyekana. Uwamusaba kano kazi nkajya agenda nkagakora, ubundi nkajya mu kazi kanjye, byatwara iki? Ubwo nahise muhamagara namubwira nti mfite igitekerezo. Ubwo mubwira ibijyanye n'akazi kanjye, ariko ko ntaramenyekana ku buryo niba mfite ibiraka byinshi ku buryo nabura umwanya wo kuza gukora akazi ke, namubwira nti ngiye kuza ubundi umpa ako kazi. Nzagenza nteke mu gitondo na nimugoroba nkore amasuku, ubundi nsubire mu kazi kanjye. Umumama yarabyemeye ati humura, ntago bigoye, njye n'umuhungu wanjye dukenera kurya mu rugo n'ubundi ninjoro tuvuye mu kazi. Uzageza uteke ku mugoroba, ubundi ufate iminsi ibiri mu cyumweru uze ukore amasuku ari mu gitondo nta kindi. Arongera ati kandi uri umukobwa mwiza, uri smart, nta kibazo, ndakongera ibihumbi 20 ubundi uzagihembwa 120, kandi rwose ntumve ko ari akazi gasuzuguritse, n'ubundi wumve ko ari nko mu rugo, nta kibazo, iwanjye uzaba umeze nk'umwana mu rugo. Narishimye, ubwo ndaryama muri iryo joro nitegura kubyuka ngo njye mu kazi. A heart's beat to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings. Mbere yo kugira ngo ajye mu kazi yabanje kuntegereza, ndetse ndangira ahantu ndi bugere kugira ngo mpagere. Gusa n'ubundi nasanze ari hafi yo mu rugo atari kure cyane ku buryo bizajya bingora kuhagera. Ninjiye mu gipangu cyiza gifite inzu nziza cyane, jaride nini, harimo imbuto z'ubwoko butandukanye, harimo izo kuribwa. Mbese mu bakire bya hatari, ntangira akazi, bari abantu beza bitonda. Nje akazi nk'ibisanzwe. Umunsi umwe nagiye gutegura ibyo kurya mu gihe bari buze kuza bavuye mu kazi, ubwo hari nimugoroba. Umwana wabo yatashye kare, ubusanzwe yatahaga natashye, kandi nakoraga nimugoroba kenshi, bwari ubwa kabiri mubonye. Natekereje ko yaba yirata, kandi ko yari n'umusore mwiza cyane w'umukire, ariko natunguye no kubona ansanze mu gikoni. Aransuhuza ati nitwa Brandon, mba muri uru rugo, nari ntarahura nawe, kandi nkunda ibiryo watetse, biba biryoshye pe, uzi guteka. Narasetse cyane nti murakoze cyane. Ati niba ntibeshye witwa Berry,
Ntiyego niko nitwa nitwa Belle. Ati okay, mbaye ngiye muri sport ubwo akazi keza. Nakomeje akazi aho nabaga nishimye. Nabaga nafunguye umuziki nishimye ndimo ndabyina ndimo ndaririmba. Ubwo nakomeje akazi iminsi iricuma ariko kandi nkabgafatanya no gufotora. Rimwe na rimwe nabonaga ibiraka muri weekend cyangwa indi minsi nkajya gukora mbere yuko njya guteka nimugoroba. Nabaga nishimye nubwo hari abasagaga akazi nkora ariko njye numvaga nta kibazo kuko kama amafaranga nkabasha kubona amafaranga ngura ibyo nishakiye umwana w'umukobwa urangije ku ishuri. Gusa nishimiraga abantu nkorera bari abantu beza batirata kandi babakire cyane. Umunsi umwe mabuje yarampamagaye mu masaha ya mu gitondo amaze niba ndi buboneke ngo mufashe. Ati umuhungu wanjye yarwaye arirwa mu rugo, ni ukuri wamfasha ukaza ukamuba hafi ukamwitaho ukamufasha kubona ibyo kurya. Ndabizi ubwo ntahari ntabwo ari buryo. Yakundaga umwana we cyane dore ko ariwe babashije kubyara. Umugabo we yari hanze y'igihugu mu kazi. Ubwo narabyemeye mageze nasanze akiryamye. Nagiye kumureba nkumanga icyumba cye. Narinjiye ndamusuhuza mubaza uko amerewe. Ntibambwiye ko urwaye, niyo mpamvu nje ngo nkufashe mbese nkwiteho. Yarasetse ariko kandi ubona ko arwaye. Mubaza icyo yumva ashaka kurya, ati ntacyo numva nshaka sinshonje. Naragiye mukoraho numva afite umuriro mwinshi. Ye, ko numva ufite umuriro, mpita njya gushaka agatambaro ndagakonjesha nshyiramo barafu ndaza nkamushyira ku mutwe ngo wende ubushyuhe bugende cyangwa umuriro ugende. Boss, nako Brandon, ibi biragufasha kugabanya umuriro kandi humura uraza kumera neza. Brandon yarandebaga ubona yatangaye kuko ukomeze ndi umuntu utagira umuntu atinya, ukunda kwisanzura, rimwe na rimwe ngira akavuyo kenshi. Yabuze icyo avuga nyine aratuza, dore ko n'ubundi yari umusore utavuga amagambo menshi, wari utuje, uvuga make kandi mwiza cyane. Naramubwiye nifata gutya ugende wimera agatambaro ndaje. Nagiye kumutegurira isosi ngo imwongerere imbaraga, nakoze agasosi keza gasa neza kandi gahumura neza, mbese kari karyoshye. Ndazana ubwo ndamubyutsa nkajya mutamika, ubona yatangajwe n'umukobwa wamutinyutse, ariko ibyo sinabyitaye kuko ntabwo nabitekerezaga. Birangiye isosi yayimaze ndetse yayikunze, musaba ko yaba aryamye akaruhuka. Mubaza icyo ashaka kuza kurya, ati nta kibazo ibi birahagije. Akibivuga ni nako ndakishakira, ahubwo ryamusinzire uruhuke. Ubwo nasohotse hanze nshaka ibyo kurya ndabitegura bibonetse ndaza ubwo, dore ko n'amasaha yo kurya yarageze hari amasaha ya saa sita. Najyanye ibyo kurya nti nagutekeye ibyo kurya biryoshye, nizere ko ubikunda. Kandi ni ukuri ni ukumbabarire kuko utabiriye nababara. Naramubyukije ariko kandi ubona ko namubangamiye, ariko aremera. Naramufashije nkajya mutamika ari nako muterera story zitandukanye, ubona yabyishimiye. Birangiye narishimye cyane kuba atanze kurya ibyo namutekeye. Naramubwiye nti urakoze kandi uri umwana mwiza. Naramubwiye nti mbaye ndi hanze nunkenera umbwire. Naramubwiye nti mbaye ndi hanze nunkenera umbwire. Aransubiza ati nta kibazo ndakubwira. Ubwo ku mugoroba nagiye gutegura ibyishuro nk'ibisanzwe, mabuja nawe yatashye kare mubwira ko yariye nta kibazo. Mabuja abona arabyishimiye ahita ajya kumureba. Ubwo akazi kanjye kararangiye njya kubareba ngo mbameshe ko ntashye, mabuja aranshimira cyane ati wakoze kwita ku mwana wanjye. Ubwo ndataha ariko ansaba ko n'ejo nagaruke. Nageze mu rugo mu masaha ya ninjoro nabonye SMS ariko namba ntayizi ndayisoma. Yaravugaga ngo hayi, wakoze kunyitaho, wakoze kubwa buri kimwe, watumye numva ndimo gukira neza. Ni Brandon. Narikanze ariko kandi ntazi impamvu nikanze. Ubwo nago namusubije naramwihoreye. Bukeye nasubiyeyo gusa nasaze mabuja yagiye mu kazi azindutse. Nabanje gukora amasuku ubwo njya kureba Brandon uko ameze, narakomanze ndinjira. Brandon nawe ubona ko wagira ngo yarantegereje, ati waramutse ko watinze. Nari nakubuze kandi nashakaga isosi. Narasetse nti okay boss, nako Brandon ndaje nyitegure. Nuko nabanje gukora amasuku nti none se urumva umeze ute? Mukozeho numva nta muriro ukabije afite. Nti kabisa babyitwayemo neza, ndumva vuba uraza kuba wakize. Yaramwenyuye gusa ubwo ndagenda. Ndamwitayeho nk'ibisanzwe, ubona yakunze uburyo ndi kumwitaho. Ni nabwo yatangiye kunganiriza ambaza mu rugo mbese amakuru yanjye yose. Ubundi nabanaga na musaza wanjye, murumuna wacu ari ku ishuri. Nta babyeyi twagiraga, gusa ntabwo abavandimwe banjye bari bazi akazi nkora.
kuko nari narababeshye ngo batazabyanga kandi nshaka gukorera amafaranga. Ubwo nawe namubwiye nyine uko bimeze aratangara, ariko kandi ubona yababajwe n'uko turi imfubyi. Ati none se ukuraho imbaraga zo guhora wishimye nta kibazo ufite urimo uraseka? Nti rero mba mfite byinshi bimbabaza byatuma niheba, ariko byose ndabyirengagiza nkiha amahoro. Nabonye ko bimukoze ku mutima mpita mpindura ikiganiro. Reka njye gutegura ibya saa sita, nawe ati sawa. Ubwo birangiye namuzaniye ibyo kurya nk'ibisanzwe, ariko noneho arambwira ati ntabwo ndi burye njyenyine, nawe turasangira. Namubwiye nti bose uvuge ko ndi umukozi wawe. Ati oya, sinshaka kongera kumva unyita bose, kandi nyine bose n'utanze itegeko. Ubwo twarasangiye, Brandon ubona ko yameze neza atangira kunganiriza ibijyanye n'akazi akora, ari nako aduseka. Azana inkuru zisekeje, ambwira ukuntu umukozi wari uhari yamutinyaga. Ariko wowe urihariye mbese? Numiwe gusa nabikunze, watumye numva ndi kumwe n'umuntu wa nyawe, umuntu utuma ntaba board, mbese wamfashije n'ukuri. Twakomeje kuganira ubona twahuje rwose nk'abantu basanzwe baziranye. Hashize iminsi byabaye ngombwa ko mama we ajya hanze gusura umugabo we, dore ko yakoraga hanze y'igihugu. Icyo gihe yansabye ko namusigarira ku rugo atuzamenyera urugo. Ikindi kandi uzite ku muhungu wanjye, ansaba ko mukunde naba nje kuhaba. Ubwo nasabye uruhushya umuvandimwe wanjye, aranyemerera mpita njya kuba mu rugo iwabo. Brandon wabonaga yishimiye ko naje kuba iwabo. Ubwo yakundaga kuva mu kazi hakiri kare akambwira ngo tujyane muri siporo, ikindi gihe tugatembera, rimwe na rimwe akambuza guteka tukajya kurya muri resitora. Mu rugo wasangaga dukina imikino itandukanye, ariko kandi akanyigisha gushushanya kuko nibyo yakoraga. Nanjye nakundaga gushushanya kandi agakunda ukuntu mfata vuba. Muri icyo gihe kingana n'ukwezi twarishimye kandi umubano wacu ari mwiza cyane. Mama we yaragarutse ubwo nsubira mu rugo. Brandon wabonaga buri uko yisanzura kuri njye, kuko ntiyashakaga ko mama we abona ko tuziranye cyane. Yatangiye kujya mpamagara kuri telefone nijoro, rimwe turi kuvugana arambwira ati sinzi impamvu numva mbangamiye n'iyi minsi. Ndagukumbura cyane, iminsi ishize niyo minsi numva yabaye myiza cyane mu buzima bwanjye. Nabaga ndi kumwe na roho yishimye, bigatuma numva ndi kuba mu buzima bwanjye. Ati ndabizi ko ntakora ibyo twakoraga, mama yakwirukana sinzi uko yabyakira, gusa wumve ko nkukumbura cyane. Naramusubije nti ni ukuri mbabarire, ariko kandi urabizi ntabwo dukwiranye, urabizi ntabwo nkwiriye kuba namenyana nawe. Kandi ikindi, umukozi wanyu wo mu rugo, ihangane ubyikuremo kuko ntacyo byagufasha. Ahubwo nkugira inama, ndabizi hari abakobwa benshi beza mukwiranye, rero urebe uwo uhitamo, ugerageze kuba uri kumwe nawe, humura bizagenda neza. Gusa nubwo navugaga uko, nanjye nari mbabaye cyane, ndetse iki gihe narariza ariko ku buryo atari kubyumva ko ndikorera. Ubwo natangiye kujya mu kazi kare, nkajya mu kazi kare ngo atahe nahavuye. Ikindi natangiye kumwe mu mwanya kuri fone. Kwihangana byaramunani, yatangira kuva mu kazi kare ngo akunda nsange mu rugo. Rimwe ubwo nari mu gikoni, nari nambaye kutere, numva umuntu amfashe aturutse inyuma. Nahise nikanga, ahita avuga ati humura ni njye. Nabuze icyo nakora, ndamubaza nti Brandon urakora iki aya masaha, uri gukora iki hano? Nawe ati ikibazo se ni uko nje kare cyangwa ni uko uzi uko ncika? Mu ijwi rituje ati Berry, ni ibiki wankoze? Ese kuki mpunga udashaka no kumvugisha? Brandon urabizi ntabwo umubano wawe nanjye wemewe. Ati ahita ncecekesha ati noneho rero ndumva nta muntu ngomba kwaka uburenganzira, sinakwemera kubona umukobwa nifuzaga mubona nyuma akancika. Oya pe, ntago nabyemera. Berry, ubu sinshidikanya ko nkukunda, ndagukunda cyane, sinigeze niyumva gutya mbere. Ku bakobwa twaba twarakundanye urihariye, ni wowe nshaka. Rero reka kumbwira ngo nshaka abandi bakobwa.
ndagusabye ntubibwire, kandi humura amarangamutima yacu azishakira inzira. Urukundo ruzatsinda inzira zose bizacayo. Byarandenze ndamubwira nti Brandon ndagukunda, ndagukunda ariko mfite ubwoba, mfite ubwoba bwo gukundana nawe, mama wawe ntazabyemera. Brandon ati humura nzaba ndi kumwe nawe. Ubwo uwo munsi byararangiye ndataha. Mama wageze mu rugo yaramuganirije anamubwira ko hari ikintu ashaka kumubwira. Ati mama rero ndashaka kukubwira ko hari umukobwa nkunda turi gukundana. Umubyeyi ati ariko Brandon kuki wamishe ibyo bintu, ninde asate ndamuzi se? Ndumva mfite amatsiko menshi yo kumenya umukazana wanjye. Brandon ati ma uramuzi cyane, ni mwiza, aritonda, mbese ndamukunda cyane. Ati nyine mbwira winyicisha amatsiko. Brandon ati mama urabona Berry uyu mukobwa udukorera? Mama ati ndamuzi cyane, none se ahuye n'umukunzi wawe? Ni inshuti ye se? Shambwira mama, buriya uriya mwana w'umukobwa ndamukunda, wumve ko mukunda. Kandi mama umbabarire ntumbwire kumureka, kuko nabitekerejeho kenshi kandi hashize igihe ntangiye kumukunda, ariko sinabikubwiye kuko nari mfite ubwoba bw'uko uri bubifate, kugeza aho nawe yatangiye kumpunga akanyihisha ngo ntahura nawe. Mama ndamukunda cyane. Mama we yararakaye cyane ati Brandon ni gute wowe watinyuka ukambwira ubugoryi nk'ubwo? Nizere ko urimo urankinisha, urimo urambeshya, kuko ndakuzi ntiwatinyuka gukora ikosa nk'iryo. Icyakora bibaye ari byo rwose, nakugira inama yo guhita ubyibagirwa. Kuko uriya reka ntiyakubera umugore, reba nawe umukozi wo mu rugo, umukene, nta mashuri byibuze akomeye yize, ubwo se wapi? Brandon ati mama ibyo byose uvuze ntibikuraho ko mukunda, kandi ko aruta abakobwa bose nabonye. Nagira ngo nkubwire ko wabyemera utabyemera agomba kuba uwanjye. Ubwo baratunganya biba bibi cyane, nibwo mama we yampamagaraga ari nijoro. Nagize ubwoba bwinshi cyane, nyifata fone yavuganye umujinya mwinshi ati umva rero mukobwa, wankoreye akazi neza ndabizi, ariko ndashaka kukubwira ngo umenye urwego uriho, ntushobora kumbera umukunzi w'umwana wanjye. Niyo mpamvu ntagikeneye kuza kunkorera, ndakwishyura ayo nkurimo, ubundi ugende ujye kure y'umwana wanjye. Nta n'isoni ngo murakundana? Yarakomeje ambwira nabi, ubwo nararize numva mfite agahinda kenshi. Uwo mwanya Brandon yarampamagaye, nshaka kwanga kumwitaba ariko ndamwitaba. Yavuganye agahinda ati mukunzi wanjye umbabarire kuko ntabwo bimeze neza, njye na mama twashwanye, sinzi niba ataraguhamagara, ariko ni ukuri wihangane nubabare kuko ndarwanira urukundo rwacu, wenda ntandukane n'umuryango. Ubwo narikomeje ndamubwira nti amaze kumvugisha mubwira byose uko byagenze, uko yampagaritse mu kazi, kandi ko ngomba kubura byose, nyine byose ndabimubwira. Brandon yababaye ati sinarinzi ko mama nzi ari wavuga ibi byose. Njye narakomeye musaba gutuza agakomera nti bibaho ko ababyeyi bivanga mu rukundo rw'abana babo, mu mwanya we ndazatuza byumve. Ubwo hashize iminsi njye sinasubiye mu kazi, ariko nakomeza kujya mpura na Brandon. Yazaga kundeba mu rugo, ubundi tugasohoka, mbese byacu bikomeza gukura, urukundo rurakura, mbese birushaho kuba byiza, ndetse akanajya njyana akanyigisha gushushanya kuko nari maze kubimenya. Rimwe mama Brandon yafashe fone ya Brandon, ubwo Brandon yari agiye muri dushe yaguye ku mafoto menshi ndi kumwe na Brandon. Yahise asakuza atuka cyane Brandon, mbese biba bikurusha uko twabitekerezaga.
gusa papa we ntabwo yari afite ikibazo, ntiyari afite ikibazo, ariko nanone yumviraga umugore we. Ubwo yategetse Brandon ko yagenda akava mu gihugu, ariko noneho Brandon we yarabyanze ati mama, ibyo ntibishoboka, sinasiga umukunzi wanjye. Ikindi ma, narakuze sinkiri wa mwana utegeka uko wishakiye. Ni uburenganzira bwanjye gukunda uwo nishimira nawe akankunda. Ubwo Brandon yahise afata imyenda, ibikoresho bike, ajya kuba muri hoteli, ava mu rugo. Yaramamagaye ati bebe, nsanga hano ndagushaka. Naragiye ariko kandi mpangayitse cyane, yaransobanuye byose uko byagenze, arangije ati uzi n'ikindi, kadutegure ubukwe tubane kuko nta kindi dutegereje. Niba ababyeyi banjye batari kunyumva, it's okay, ndabareka ariko mbeho nishimye. Ubwo twatangiye gutegura ubukwe, nyuma y'ukwezi turabana. Ubukwe bwari bwiza cyane, dusa neza, inshuti zacu zabutashye. Gusa mama wa Brandon ni we ntago yabutashye, ariko papa we kubera ko yakundaga umwana we yarahageze. Umva, umunsi wacu wagenze neza, umunsi w'ubukwe bwacu, buri wese yishimiye urukundo afite ko twakundanye, dutekereza uburyo twakundanyemo bikaturenga, turishima cyane, twari umuryango wishimye. Njye na Brandon twatangiye gushinga business zacu, aho nashinze studio mpuzamahanga irimo ibikoresho byose bijyanye n'amafoto ndetse na video. Dutangira kujya tubona ibiraka bikomeye byo mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu. Proje z'amafilime, indirimbo ku bahanzi n'ibindi byinshi bitandukanye. Ariko kandi Brandon nawe yashinze kampani ikora inkweto z'abagore, aho namufashaga gushushanya inkweto nshyashya tukazimika mu rwego mpuzamahanga, aho abakora business zitandukanye babaga bitabiriye ibi birori. Twaje kubyara impanga, abana beza b'abahungu, turi umuryango wishimye. Ikindi cyabaye gitangaje ni uko mama wa Brandon yaje kudusaba imbabazi. Ubu nabaye umwana we kandi arankunda cyane, nanjye ndamukunda kuko n'umubyeyi nungutse mu buzima bwanjye. Nguyu umusozo w'inkuru yacu. Inkuru yacu yari nziza cyane y'urukundo, inkuru yarimo amasomo menshi yo mu buzima. Abahanga baravuga ngo uzirinde gusuzugura akazi bitewe n'uko abandi bagafata. Wita ku kamaro kakugirira kandi ujye utuma abantu bakugirira icyizere. Uko waba uri kose, waba ukennye, utarize, udafite ababyeyi, wakundwa na hamwe wumva ko bidashoboka. Twiga kubaha abantu uko bameze kose kuko nabo baba beza, ariko si amahitamo yabo kuba bari uko bari.